kumena Bwana Origene Nzeyimana CEO wa Volcano akabariwe turi kuganira muri kano kanya turagushimiye cyane ko tuganije uyu munsi ufite imyaka ingahe icyo kibazo mbere ubundi imyaka irayozwa ni 40 abakobwa mbari bayivuga ni 40 imyaka 45 umaze kugera kuri byinshi mu gihugu umwanditsikira mu gikorwa rwinshi washinze sosiyete ya Chance of Tenue mu gikorwa bitandukanye uyu munsi ni icyo ushimira mu buzima bwawe gushimira icyo nishimira cyane njya mu kumva ndiho ni mu gihugu cyacu ni ikintu gikomeye nacyo ko ntabwo biba byoroshye nicyo ni uko ndiho ndi no mu Rwanda Olivier, ni iki kintu wumva gishobora kuramba kigatuma udasinzira byaba kimwe se ko byaba byinshi ibigire bitatu minota ibiri byatuma Olivier araba adasinzira cyane ni akazi akazi kanjye ikibazo icyo ari cyo n'umuntu wese muri rusange yaje nk'ikintu gihungabanya akazi akazi niko gatunze ubitekerezaho cyane ubitekerezaho cyane ugatinda bituma n'ibitotsi bitaruhuka bahita bitsinzira ariko njya nkunda no kwishimisha nkajya no mu bindi bisanzwe bitari ibyo akazi nkajya muri siporo nk'uko itangira mu kuri yasinzwe biramba nubwo hari ubudasinzira ibintu nk'ibyo bya siporo bizamo ariko icyo ntakwiga kiba ni ubuzima ushobora no kurwara reka njye gutangira sosiyete yawe ya Volcano ni izihe mpungenge za mbere ufite kuko akenshi umuntu ajya kujya muri bizinesi abanza izo kandi zahomba ni izihe mpungenge wari ufite zigenda ujya gutangira ku buryo wumva akazi buteye ubwoba ubucuruzi ubwo ari bwo bwose ni ibintu bibiri ni ukunguka n'ubuhoro yaba kugira ngo binabaho umuntu akaba yabihitamo menya nta wahitamo kujya mu bucuruzi butunguka butanahombora harimo risike mu kunga no kugomba iyo umuntu atangira business atinya guhomba si nkoresha nicyo kintu cya mbere ushobora gutangira business atinya ariko hari n'ibindi ushobora kujyamo ko bose guhomba byo bimeze bite ubwo wajya muri detaye hari nko gutangira business n'ubona abakiriya kubera ibyo byabaga ntabwo ibyo ducuruza tubyiriye cyangwa se tubyikonsomera tuba dukeneye abantu tekereza kubyuka umunsi umwe ugafungura iduka ugashyiraho ibyapa ati abantu baraza kandi bashoboye amafaranga icyo kintu giteye ubwoba ushobora gutekereza ko wamara nk'ukwezi nta muntu uje akaza haza nka bene wanyu gusa cyangwa se abashuti bawe kugusura ubu ngubu ngira ngo ku isi hose ikintu cya mbere niyo ukora business plan kugira ngo ukore umushinga wawe kiriyate neza imbere ugerageza ku buryo bwihuse risi zawe abakiriya ibindi bikaza nawe bafite ubwoba ko ushobora kutabona abakiriya nari mufite cyane n'ubwo ndashaka gufite ubwoba ntibushije umucuruzi afite ubwoba yarangiye hanyuma kandi kubaza kamaze ubundi ubihuza gute kuyobora sosiyete nini nka Volcano ikorera mu Rwanda mu ntara y'amajyepfo ikajya mu karere muri Uganda i Burundi imirimo ziri popire hanyuma ukayobora na Mukura ukayobora n'ikipe nawe gihariye yindi ya famiye hari inyuma ubanza uri umupapa utafite utoroye ufite akazi katoroye sinakubwira ko bikomeye cyane abantu bose mu by'ukuri ni twese iyo umuntu akiri umwana bigeraho ufata za responsabilite ukakura ukagize amahirwe ukabibona ibyo uyobora cyangwa se utarayoboye ukayoborwa ariko ukaba ubyo byose uri responsable ibintu runaka hakazamo n'umuryango n'ibindi bintu byinshi bitandukanye kugira ngo umugabo yuzure nk'umugabo agomba kuba afite ibintu byinshi cyane ashinzwe biramureba ntabwo ntekereza ko ari ibintu bidasanzwe ntabwo ntekereza kuba nkiri n'umwana ntabwo ntekereza ngo ni ubuzima bwanjye mu bintu bitandukanye n'ibyo ngibyo numvaga hari ahantu nzagira kugira akazi kenshi nkagira responsabilite nyinshi nkagira ibyumbazwa byinshi ni uko nguko abantu bagomba kumera ntabwo numva ari ibintu bidasanzwe cyane nakoze ni ibisanzwe ariko hari umufaransa ngira ngo wakera muri imwe mu byo twigaga ku ishuri bigeze kuvuga ngo rome se de coupe quand se mesure à l'obstacle
avuga ko umugabo yivumbura icyo ashoboye ariko yanahuye n'ibibazo agahangana na bintu nawe wimenya kuko uri umugabo wuzuye ni ibyo ngibyo mbega iki uragerageza kubihuza byose hamwe nta gihe kimwe kigutwara cyane ku buryo byakubuza n'umwanya wa famiye z'umwihariko birahari cyane nabyo ni icarenge ni nziza ho iyo ufite ibintu byinshi biravunanye kugira ngo bikwize byose ndari cyane iyo ubona ari ibintu bikwiye kubamo amasaha yose famiye yawe biba bivuga umukwiye kwanga famiye yawe maze ukaba muri kumwe na famiye ari kumenya urugendo rutyo nubwo byaba ari byiza ushobora kugira ibindi bibazo byo kubura icyo watumenyeye niyo mpamvu umuntu agera akajya no mu bindi akazi iyo ugeze mu kazi nk'akazi kanjye ugenda gakunda cyane ni pasiyoni nkunda akazi kanjye sinumva ko hari n'ikindi kintu nashobora ubwo rero nakabaye nkajyamo na ku masaha yose ariko nako bishoboka ngo bajya no mu bindi nkunda siporo nkunda futuboro nkunda ikipe yanjye nayo itwara umwanya munini itwara ibintu byinshi cyane ngomba kuba nshobora nawe kwishakira umwanya nayo nkayijyamo rimwe na rimwe nta nubwo ari n'ibyo ngibyo gusa n'ibindi abashinzwe ariko iyo utabishoboye nyine ni umusinzi ariko utaha wifuza gusinzwa yitsera ikibazo nta duto dushaka kubaza kandi muri ako ngaho kwavutse kurwa ku ntu ngiyi ku ngerageza guhuza ibintu ufite amatsiko yo kumenya umunsi wawe ku buteke reka duhere ukiyuka mu itombere ibyo ugasanga ahe tugeze ku mugoroba ugiye kuryama akazi kawe kuwa gatatu yagize kandi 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 ndabikubwira ariko menya biri bimeze kugutangaza jya ubona ibyo ugasa cyenda abantu dukorana barabizi saa cyenda ntabwo mba nabyutse akenshi ariko mba ndi mpamvu ntashyenda mba ndi kuri telefone aho dukorana barabizi njya mu kazi kugeza nka saa mbiri saa cyenda mba ndi mu kazi mu matelefone ma imeri n'abakozi ariko dukorana na bo bari maso kugira ngo nta muntu wamubwiye ku kenshi dukora amasaha makumyabiri n'ane ku munsi nyuma yaho ibyo mbikoraho iminsi itatu mu cyumweru ariko ni indi nayo nk'itatu ntabwo nabumbye uko saa cyenda ariko bwo nkajya muri siporo nkajya muri siporo nabwo nka saa mbiri saa moya n'igice mbonetse nkaza mu kazi bisanzwe ni ukuvuga ngo ubyutse saa cyenda ukangura akangutse saa cyenda saa mbiri uracyari mu kazi hanyuma duhere saa mbiri kugera ku kuryama saa ngahe ngerageza kuryama akazi njyana nka saa yine iyo nta kibazo cyabaye kindi njyana nka saa yine ariko ubwo ni mu minsi isanzwe y'akazi hari ubwo mvuga nka wikendi nkaryama atinze agashyira mu isanzwe ubwo saa mbiri akenshi ndahamya mu kazi nkakora nkakira abantu hari akazi umuntu akora wenyine nicyo kibazo tuzwira mu bucuruzi menya tumeze nk'abarimu umwarimu nawe ngo hari ahantu agira akihisha agakora cyane akaza kuderivaringa ibyo yateguye nyuma ariko nabyo ntimuze guhangayika no kuba kumwe n'abantu ariko nuko ubu inzu aha ngaha nkicara ahabwa n'abantu ariko hari ibindi arahaye nkora nyuma ya saa sita nabwo nuko ubu akazi kanjye ntabwo nari kubwira buri munsi uko bigenda ariko ari uwo nkorera aha ubu nkajya kuri tere mu mamodoka muri za gare cyangwa se no mu muhanda nkajya mu ntara no mu muhanda njyayo mu kazi nyine bisanzwe ariko ranshi wayibwira reka tubone ibyo ari ranshi ranshi ubwo ni hagati ya saa sita n'igice na saa saba nkongera hagaruka mu kazi wenda ushobora kwifatira cyangwa se iyo ngiyeho n'abanani kugeza nka saa kumi n'ebyiri saa moya akazi kacu ntikarangire bazi kunyihangana ntabwo karangira ariko ndahaguruka nkajya mu bindi nkaba nasubira ku mwaka wa siporo gake cyangwa nkajya mu rugo mu bavandimwe mu nshuti ariko ku buryo nka saa yine mba ngeze mu buriri igihe bitasubike cyane ubwo saa cyenda biba byarangiye nubwo naba nshaka kubyuka byaba byarangiye ugatangira nk'umwaka hatanga undi munsi ntabwo umunsi waba woroshye bibi hari umuntu twaganira mu minsi yashize abwira ko kamwe mu kazi kagoye mu rwanda cyangwa mu kintu kimwe mu rwanda ari ukuba perezida w'ikipe no mu mutoza w'ikipe ambwira ko ari ko kazi kagoye cyane kurusha akandi bimeze bite kuba perezida w'ikipe amukora egisipiriyensi ubu ntabwo nari kubwira ariko mbere ni ko ko nakagombye ko nari nkagira ngo ntabwo nkabwe kuyobora ikipe bikomeye reka jya unihereye kuko nyobora n'ibindi bitanoroshye nabyo ariko ikipe ni ikomeye si ibizi ariko ntacyo ndabona igikomeye nko kuyobora ikipe
가는 영역을 지표 여럿이